Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuzana si tugeze mu mwanya mwiza wo kumva ijambo ry'Imana Imana yaduteguriye uyu munsi mwakoze kuza mu nzu y'Imana mwakoze gutegereza uyu mwanya nawe aba ari ngombwa nubwo tuba twagize ibihe byiza ni byiza tuba twavugiye imbere y'Imana ni byiza ariko uyu mwanya w'ijambo ry'Imana nawe tujye tugukunda tuha agaciro kuko ni ngombwa Imana nayo ibishaka kuvuga kubera ko ni umubyeyi dutega amatwi ariko birayishimisha cyane iyo natwe tuyiteza amatwi reka dusenge mbere yo kumva icyo Imana yaduteguriye Mana turagushimiye uyu mwanya mwiza tugeje mu kumva ijambo ryawe duciye bugufi mu mitima mana duhaye ijambo ryawe icyubahiro kuko rirakomeye ijambo ryawe rero rize ritsinde imitima yacu twumve kandi twumvire mana kugira ngo tubashe gukora ubushake bwawe kugira ngo tubashe kuronka imigisha duciye bugufi rero nanjye ugiye kuvuga ntaba ari njye mwami ahubwo izina ryaryo rihabwa icyubahiro twese duhana umugisha n'abatwumva n'abazatwumva ijambo ryawe rigere hose ku isi mwami kandi rigire ububasha mu baryumva kugira ngo ubashe gukora ubushake bwawe byose tubisabye mu izina rya Yesu amen ijambo ry'Imana turasoma mu rwandiko rwa mbere rwa Petero igice cya gatanu turahera ku murongo wa gatanu tugeze ku murongo wa cyenda igice cya gatanu umutwe waho waranditse ngo inshingano y'abakuru b'itorero n'abasore urumva ko ni ibintu bibiri abakuru b'itorero n'abasore hanyuma ijambo ry'Imana rero umwuka w'Imana yambwiye kuvuga ku basore ariyo mpamvu mpereye ku murongo wa gatanu aho guhera ku murongo wa mbere mutega amatwi murongo wa gatanu namwe basore mugandukire abakuru mwese mukenyere kwicisha bugufi kugira ngo mukorerane kuko Imana irwanya bibone naho abicisha bugufi ikabahera ubuntu nuko mwicishe bugufi muri munsi y'ukuboko gukomeye kw'Imana kugira ngo ibashyire hejuru mu gihe gikwiriye muyikoreza amaganya yanyu yose kuko yita kuri mwe mwirinde ibisindisha mube maso kuko umurezi wanyu Satani azerera nk'intare yivuga ashaka kuwaconshomera mu murwanye mushikamye kandi mufite kwizera gukomeye muzi yuko bene data bari mu isi muhuje imibabaro ibyo ni ijambo ry'Imana hangaha n'urwandiko Petero yanditse ari gutanga impuguro ahangaha kuri iki gice cya gatanu nyine munyeko yandikiye abakuru b'itorero n'abasore aha rero umwuka w'Imana tuyoboye ku basore kugira ngo bumve message ariko ngira ngo nubwo hano havuzwe abasore ariko buri wese muri twe yakuramo isomo buri wese muri twe yakumva icyo Imana imushakaho ngo namwe basore mugandukire abakuru mwese mukenyere kwicisha bugufi kugira ngo mukorerane kuko Imana irwanya abibone naho ibicisha bugufi ikabahera ubuntu kwicisha bugufi ntabwo bireba abasore gusa birareba buri wese kubera ko nyine uwicishe bugufi Imana imushyira hejuru Imana irwanya abibone ntabwo burya abasore aribo bibona oya umuntu wese yakwibona yakwigira umwibone umuntu wese yakugira indaboreka umuntu wese yakugira umunyagasuzuguro ahangaha nuko nyine Petero yandika yarimo abwira abasore ngo nuko mwicishe bugufi muri munsi y'ukuboko gukomeye kw'Imana kugira ngo izabashyire hejuru mu gihe gikwiriye ni ijambo ryiza cyane nuko Imana yakigishyira abantu hejuru mu gihe gikwiriye mu gihe yagennye isaha y'Imana igeze Imana yishyira abantu hejuru ikabazamura ikabagurira imbago ikabagura ikabakomeza Imana irabikora kandi irabishoboye ibanga ryo kugirirwa neza n'Imana ibanga ryo gutegereza isaha y'Imana wihanganye kugira ngo izakuzamure ni ukuba guca bugufi wicisha bugufi wiyoroshya wirinda ubwibone ahubwo gukorera abandi
ufasha abandi basore imana yabahaye imbaraga kugira ngo muzikoreshe mukorerana jambo ry'imana niko ryavuze imana idufashe cyane hanyuma ngo muyikoreze amaganya yanyu yose kuko yita kuri mwe munagira imuhangayikisha munagira imubabaza ariko ijambo ry'imana yatubwiye ngo tubyikoreze uwiteka maganya yacu ibyo twibwira ibyo ibitugoye tubyikoreze uwiteka arabishoboye Imana ishimwe ngo mwirinde ibisindisha mube maso harakomeye mwirinde ibisindisha mube maso bisindisha abantu n'ibyinshi habiyo byabwenge buri buryo bwinshi mu gihe cyano nani n'abasindira muri telefone muna gasindira telefone ibintu byose akabyibagirwa agasindira muri telefone Imana idufashe cyane social media abantu bakayisindiramo muna akagenda pe wa mushaka ukamubura wa muhamagara ntumubone washaka kugira icyo agufasha reka da yaragiye hari ahantu yasindiye hari ahantu yasinziriye Imana idutabare Imana idufashe ngo mwirinde ibisindisha mube maso kuko umurezi wanyu Satani azerera nk'intare yivuga ashaka kuwaconshomera Satani agira aho ategera agategera muri ibyo bisindisha abantu basinziriyemo Imana idufashe ngo mumurwanye mushikamye kandi mufite kwizera gukomeye muzi yuko bene data bari mu isi muhuje imibabaro turasaba kurwanya Satani twivuye inyuma ntukajye ngo wibunye uvuge ngo ngiye ngufite ibibazo ngo bikini ngo bene data ku isi hose musangiye umubabaro musangiye ibibazo hari abantu bajya bagira gutya bakivumbura ku mana abantu bakagenda rwose ugasanga babaye abihebe banze kugira ikintu bavuga ngo bafite ibibazo oya ku isi hose birahari kandi abantu bafite ibibazo ntabwo bagenda ngo babyihererane cyangwa se ngo babarakare cyangwa banga abandi oya ahubwo byikoreza uwiteka ubyikoreza uwiteka ubuzima bugakomeza ugakomeza ukabaho ukishimira kubaho ukishimira abantu ukagira urukundo hari abantu bigira barakare cyane ngo bahuye n'ibibazo oya ku isi hose ibibazo birahari urubanza ruzabatsinda uzasanga barafite ibibazo kukurusha barakoreye imana abari bafite ibibazo kukurusha barakiranutse abari bafite ibibazo kukurusha barihanganye mu mwitonde tube maso aha hantu kugira ibibazo ntabwo ari kwa kuba umuntu mubi kugira ibibazo ntabwo bigutegeka kugira nabi woya ahubwo ubikoreza uwiteka ukamukorera ugakunda abantu ukabafasha ugakora neza ntabwo ibibazo biduca intege ntabwo bitubuza gukora imirimo twaremewe turayikora tugakora neza tukarangwa n'urukundo kandi ibibazo bihari turwanye satani dukorere imana dukore ibyiza dukore imirimo myiza mu gihe gikwiriye n'ikidakwiriye satani ntakabakangisha ibibazo ngo akugire umwihebe oya no mu bibazo tukorera imana no mu bibazo turashima no mu bibazo dufasha abandi no mu bibazo ubuzima burakomeza Imana idufashe bene data iri ni ijambo ry'imana turwanye satani twivuye inyuma tugume mu mwanya mwiza wo gukora ubushake bw'Imana tugume mu mwanya mwiza wo kuba abantu beza wo gukora imirimo myiza twagira ibibazo kubera ko ku isi hose ibibazo birahari ntabwo ari umwihariko wawe ni rusange ariko ntibidukure mu buzima bwiza bwo gukorera Imana Imana ibahe umugisha rero bene data tugerageze gukora neza n'ukuri twirinde ibisindisha kuko ijambo ry'Imana ribivuze kandi tugende twicisha bugufi ngo mu gihe gikwiriye isaha y'Imana igeze izatuzamura Mana turagushimye kuko ijambo ryawe ryiza iri ni ijambo ridukomeje kandi ijambo ridusaba gufata ingamba zo kugukorera Mana haba no mu bibazo tugakomeza tukagukorera kuko biri hose ku isi ariko ntabwo byaduca intege ntabwo byadukura mu murongo ahubwo tugende duca bugufi dufashanye dukorera abandi twirinda turwanya satani kuko tuzi ko isaha igeze mwami uradutabara kandi ukaduteturura ngaho rero icyubahiro gikomeze kuba icyawe ku isi hose amahanga yose akubaha imana agushyire hejuru kuko urakomeye uri imana ikomeye ntawe uhwanye nawe iyo ukinze ntawe ukingura niyo ukinguye ntawe ukinga urakomeye imana tukubahe urakoze rero ngaho komeza kuduha ibyiza nkuko bitugeneye amahoro yabaganze imitima yacu byose tubisabye mu izina rya Yesu amen.
Amen. Yesu niwe shuti yacu, ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha, akatwuzuza na sisi.